Ninawasalimia sana wapenzi wa masomo yangu ya Kiswahili. Ndabasuhuje cyane abakunzi b'amasomo yanjye ya Kiswahili. Turakomeje n'amasomo mashya nk'uko nagiye mbibabwira, ubu uyu munsi naho tugiye kureba isomo rishya kandi riri bubafashe ku bigendanye no gukora n'interuro, ku bigendanye n'ubumenyi butandukanye bw'uko dukoresha amagambo atandukanye cyangwa se inshinga zitandukanye z'Igiswahili. Uyu munsi rero tugiye kurebera hehe kuki? Tugiye kureba uburyo dushobora gukora interuro ariko itegeka. Gutegeka umuntu umwe cyangwa se gutegeka abantu benshi gukora igikorwa kimwe cyangwa gukora byanze bikunze ubwo gukora ibikorwa byinshi, turi burebe ukuntu dushobora kuba twabitandukanya no gukora igikorwa kimwe. Tuzajya tugenda dukomeza ubutaha, tuzajya dushyira interuro yose mu bwinshi, ariko uyu munsi ntabwo ariko bimeze. Twagiye dushyira mu bwinshi no mu bumwe ukora igikorwa wo dutegetse, hanyuma turajya dushyira no mu buryo bwemeza, dushyire no mu buryo buhakana. Tugiye kubirebera hamwe, mukurikire. Niba dushaka gutegeka, ubundi tuvuga ko hali ya kuamrisha. Hali ya kuamrisha ni uburyo bwo gutegeka. Tugiye rero kubireba mu bumwe. Tuba dusanzwe dufite inshinga yacu. Urugero nka mu nteruro ya mbere dufite inshinga cheza, kitenzi cheza. Cheza n'ubundi ubwo iyo ari imbundo iriho ku tuvuga kucheza, ariko tuyivanyeyo tuvuga cheza. Ubwo rero aha ngaha iyo mvuze ngo cheza mba mvuze ngo kina. Navuze ngo cheza mpira wa miguu, kina umupira w'amaguru. Ubwo n'indi nshinga iyo uyivanyeho ku ushaka nko gukora interuro, n'ubundi utangiza iyo nshinga hanyuma ugakurikizaho amagambo ushaka gukoresha. Bivuze iki rero? Iyo ku ya yindi ku twabonye niba ari kucheza, kucheza iyi tuyivanaho. Niyo mpamvu rero aha ngaha murabibona, iyo duhakana dufata u twongeraho dufata usi mu bumwe, akaba ariryo jambo tugenda twongeraho. Noneho a yaheraga igahinduka e, sibyo? Noneho rero ni cheza mpira wa miguu. Aha ngaha nidushyiraho usi tuzavuga usicheze, kubera ko n'iyi e aho kugira ngo bibe a byabaye e. Aha ngaha biragaragara. Okay. Noneho turahita tubona yuko niba tugiye gushyira mu bwinshi, hano yari cheza, duhita dufata iyi e iyi a tukayihindura e, hanyuma tugashyiraho ni. Urugero yari cheza bibe cheze, dushyireho ni. Aha ngaha murabibona, aha cheza aho kugira bibe cheza byabaye chezeni, tugenda twongeraho eni. Ni ukuvuga rero aka kajambo kahise kagaragaza ko ari igikorwa cy'abantu benshi. Chezeni umupira w'amaguru, mukine umupira w'amaguru. Noneho mu guhakana hano twe dufite usicheze umupira wa miguu, byabaye msicheze mpira wa miguu, ntimukine umupira w'amaguru. Byumvikane. Noneho aha ngaha nanone dufite kitenzi kupika, twanditse pika, teka. Pika chakula cha jioni, teka ibiryo bya nimugoroba. Hahita mbibutsa ko niba tugiye guhita dushyira mu bwinshi, mbabwiye ko a ihita ihinduka e, tugahita twongeraho ni. Ubwo iyi pika bizaba pike ni. Okay, tube tuvuze ngo muteke. Pikeni chakula cha jioni, muteke ibiryo bya nimugoroba. Niduhakana. Ya nteruro yacu tuzavuga "Usipike", ntuteke. Turakurikiza uburyo navuze mbere. "Usipike", ntuteke. "Usipike chakula cha jioni", ntuteke ibiryo bya nimugoroba. Nitushyira mu bwinshi duhakana, tuzavuga "Msipike chakula cha jioni", ntimuteke ibiryo bya nimugoroba. Okay. Sikiliza, sikiliza, umva. Sikiliza wimbo huu. Iyo mu Cyongereza ni ukuvuga iyi kusikiliza. Kusikiliza ni ukuvuga iyo turi dukoresheje inshinga, tuba turi gushaka kugaragaza kumva nk'iradiyo, kumva iradiyo ubwo cyangwa se ijwi runaka nk'indirimbo, niko tuba dushaka kuvuga. Kusikiliza, kitenzi kusikiliza, niho tubikoresha. Sikiliza wimbo huu, umva iyi ndirimbo. Wimbo ni indirimbo, umva iyi ndirimbo. Noneho nijya gushyira mu bwinshi, nzavuga sikiliza, hano iyi a ihita ihinduka e kwa kundi, shyireho ni, vuge sikilizeni, mwumve. Sikilizeni wimbo huu, mwumve iyi ndirimbo. Mpakane ya nteruro yacu, mvuge nti "Usisikilize wimbo huu", usisikilize wimbo huu. Hanyuma noneho nijya guhakana mu bwinshi, mvuge "Msisikilize, msisikilize wimbo huu". Nababwiye ko amagambo yarasigaye, impamvu nanze kuyashyira mu bwinshi, wenda n'abantu bari ku Kiswahili batarakimenya neza, ni uburyo bwo kugira ngo bitaba byinshi ibyo nakoze, noneho kubyumva bikabagora, kuko nk'aha ngaha ayandi ayo magambo nayo nakagombye kuyashyira mu bwinshi, ariko icyo nakoze nshyira mu bwinshi ni izi nshinga zigaragaza igikorwa turi gutegeka. Ubutaha nidushyira mu bwinshi amagambo, tuzadushyiramo n'andi menshi. Ubwo rero uyu munsi niyo twahisemo. Turakomeje turebere hamwe n'izindi ngero. Pika, kupika, ubundi tuzi ko kupika, sorry, kupiga, kupiga ni ugukubita. Noneho rero navanyeho ku, ndavuga piga mwizi yule, piga mwizi yule, kubita uriya mujura. Tuzavuga nidushyira mu bwinshi pigeni mwizi yule, mukubite uriya mujura. Nishyira mu guhakana, nzavuga usipige, usipige mwizi yule, ntukubite uriya mujura. Noneho nishaka kugira ngo ushyire mu bwinshi, nzavuga msipige, msipige mwizi yule, ntimukubite uriya mujura. Fungua, kufungua sanzwe tuzi ko ari ugufungura. Fungua mlango ule, fungua mlango ule. Okay, ubwo nidushyira mu bwinshi tuzavuga fungueni mlango ule. Fungua mlango ule bivuze ngo fungura uriya muryango. Fungueni mlango ule, aha zavuze ngo mufungure uriya muryango. Nimpakana nzavuga usifungue, usifungue mlango ule, usifungue mlango ule, ntufungure uriya muryango. Nimbabwira nkabategeka benshi, nzavuga msifungue mlango ule, msifungue mlango ule, ntimufungure uriya muryango. Tugere kuri kitenzi kubeba. Beba bishobora kubikoresha mu buryo butandukanye, ariko aha ngaha turabikoresha mu buryo bwo kuvuga kwikorera, kuko hari nubwo tuvuga kubeba mutoto, guheka umwana. Kubeba mutoto ni uguheka umwana, kubeba muzigo ni ukwikorera. Kwikorera umutwaro. Beba mzigo huo, beba mzigo huo. Ikorere uwo mutwaro. Nimpakana nako nishyira mu bwinshi, nzavuga bebeni mzigo huo, bebeni mzigo huo. Noneho ninshaka guhakana nzavuga nti usibebe, ntiwikorere. Ubwo ni ukuvuga ngo nzaba ndimo kumera nk'aho n'ubundi mpakana, cyangwa se nzaba ndi gutegeka ariko nanga ko icyo kintu kiba. Usibebe mzigo huo, ntiwikorere uwo mutwaro. Hanyuma noneho nimpakana cyangwa se nimba ntashaka ko umuntu abikora, abantu ari benshi, nako nzavuga msibebe mzigo huo, ntimwikorere uwo mutwaro. Ni ukuvuga rero n'izindi nshinga cyangwa inshinga twabonye ko n'ubundi ari ijambo rigaragaza igikorwa, nawe ushobora kubikora noneho urebeye kuri uyu mwitozo ahangaha. Andika, andika, ubwo navuze ngo andika. Hanyuma ngemutse ngiye kuvuga ngo ntiwandike, ngiye kugira gutegeka ariko ikintu ntagishaka, nzavuga ngo usiyandike, ntiwandike. Soma, soma, soma. Usisome nabamakanye nti ntusome. Fanya, usifanye. Hanyuma noneho mu bwinshi andika yabaye andikeni, musiyandike, nkakomeza. Soma, soma yabaye some, someni, nabwiraga benshi. Fanya, hariya nari mfite fanya byabaye fanye, fanyeni. Ndahamya rero ko mumaze kumenya uburyo dushobora gukoresha turimo gushaka kugira ngo dutegeke, dutegeka twemeza, dutegeka tumera nk'abahakana igikorwa runaka. Ndahamya ko abakurikiye neza isomo ubutaha n'izindi nshinga yabishobora kubikora. Ndabashimiye, mukomeze kudukurikira amasomo yacu, dushyigikire, mwibuke gukora subscribe, mukore share, amasomo yacu agere ku bantu benshi batandukanye. Imana ibarinde, Mungu abarinde, kwaheri.